izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amasomo yo ku cyumweru cya 18 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujiya B. Isomo rya mbere turasanga mu gitabo cy'Imukamisiri umutwe wa 16 kuva ku murongo wa 2 kugeza ku wa 4 tugafata no murongo wa 12 kugeza ku wa 15. Isomo rya kabiri turasanga mu ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyefezi umutwe wa 4 umurongo wa 17 tugafata n'umurongo wa 20 kugeza kwa 24. Ivanjiri yanditswe na Yohani umutwe wa 6 kuva ku murongo wa 24 kugeza kwa 35. Somo ryo mu gitabo cy'Imukamisiri. Igihe bari mu butayu, ikoraniro ryose ry'Abayisiraheli ryitotombira Musa na Aroni. Abayisiraheli barababwira bati yewe, iyo byibura twicwa n'ukuboko k'Uhoraho tukiri mu gihugu cya Misiri, igihe twari twicariye iruhande rw'inkono z'inyama, twirira n'imigati uko dushaka. Uwo mwatuzanye muri ubu butayu kugira ngo mwicishe inzara iyi mbaga yose. Nuko Horaho abwira Musa ati dore ngiye kubagushaho nk'imvura umugati uturutse mu ijuru. Uko bukeye rubanda bazajya basohoka batoragure ibyo bakeneye uwo munsi. Nzabagerageza ntyo ndebe niba bazakurikiza amategeko yanjye cyangwa niba batazayakurikiza. Numvise umwijujuto w'Abayisiraheli, babwire uti nimugoroba mukabwibwi murarya inyama, n'ejo mu gitondo muzahaga umugati, maze mumenyereho ko ari njye Uhoraho Imana yanyu. Ngo bugorobe haduka inkware zigwa ari nyinshi mu ngando, na mu gitondo basanga mu mpande z'ingando hatonze ikime kibambitse. Icyo kime kimaze kweyuka, babona mu butayu utuntu tumeze nk'utubuto twererana nk'urubura ku butaka. Abayisiraheli baritegereza maze barabazanya bati mani hu, ari byo kuvuga ngo iki ni igiki, kuko batari bazi icyo ari cyo. Musa arababwira ati icyo ni umugati Uhoraho abahaye ngo murye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Isomo rya kabiri. Isomo ryo mu ibaruwa Paulo Mutagatifu yandikiye Abanyefezi. Bavandimwe, dore rero icyo mbabwira kandi mbashishikariza muri Nyagasani. Ntimuzongere kugenza nk'abatazi Imana bikurikirira ubupfu bwabo. Mwebwe ho si uko mwigishijwe kumenya Kristo. Niba koko ari we mwabwiwe, niba koko ari we mwigishijwe kumenya, mukumva ibihuje n'ukuri kuganje muri Yesu. Mugomba rero guca ukubiri n'imibereho yanyu yo hambere, mukivanamo imigenzereze ya muntu w'igisazira ugenda yiyangiza mu byifuzo bibi bimuroha. Ahubwo nimuvugurure imitima yanyu hamwe n'ibitekerezo byanyu, muhinduke muntu mushya waremwe uko Imana ibishaka mu budakemwa no mu butungane nyakuri. Iryo ni ijambo ry'Imana. Amagambo yo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe imbaga y'abantu ibonye ko Yesu n'abigishwa be batakiri ku nkombe y'inyanja,
bajya mu mato bagana ikafarinawumu kwashakira Yezu. Bamusanze hakurya y'inyanja baramubaza bati mwigisha wageze hano ryari. Yezu arabasubiza ati ndababwira ukuri koko ntimunshakira ko mwabonye ibimenyetso ahubwo muranshakira ko mwari imigati mugahaga. Nimujye mukora mudaharanira ibiribwa bishira ahubwo nimuharanire ibiribwa bihoraho mu bugingo bw'iteka ibyo umwana w'umuntu azabaha kuko ari Imana Data yashyizeho ikimenyetso. Baramubaza bati twagenze dute kugira ngo dukore iby'Imana ishima. Yezu arabasubiza ati igikorwa Imana ishima nuko mwakwemera uwo yatumye. Nuko baramubwira bati ikimenyetso tanze ni ikihe ngo tukibone maze tukwemere ukoze iki? Mu butayu basogokuruza bacu bariye manu nkuko byanditswe ngo yabagaburiye umugati uturutse mu ijuru. Nuko Yezu arabasubiza ati ndababwira ukuri koko musasi wabahaye umugati wo mu ijuru ahubwo ni Data ubaho umugati w'ukuri wo mu ijuru. Kuko umugati Imana itanga ari umanuka mu ijuru kandi ukazanira isi ubugingo. Nuko baramubwira bati mwigisha gihora uduha uwo mugati tubwiye. Yezu arababwira ati ni njye mugati utanga ubugingo. Unsanga wese ntazasonza bibaho n'unyemera ntazagira inyota bibaho. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Kuri aya masomo ndavuga ku ngingo y'ikimenyetso n'akamaro kacyo. Mu Kiliziya dufite umuco wo gukoresha ibimenyetso amashusho, ariko Kiliziya ikatwereka ko ibyo bimenyetso ari ibihugura cyangwa bigakangura ubwenge bwacu bukabyohereza ku kuri gukomeye kuri hirya yabyo. Amasakramento nk'uko gatigisimu ibitwigisha ni ibimenyetso bitagatifu Kristo akoresha kugira ngo adutagatifurize muri Kiliziya ye. Bityo tugasabwa kurenga ibyo bimenyetso bigaragarira amaso tukibanda ku kuri hirya yabyo kuko niko gukomeye kandi guha ibisobanuro ibyo bimenyetso. Buri sakramentu rifite ibimenyetso biriranga rikagira n'ukuri riduhishurira ariko tugomba gukomeraho. Mu isomo rya mbere mu gitabo cy'Imuka Misiri Uhoraho aratanga ikimenyetso manu n'inkware. Ikimenyetso cyashagaga kugaragaza ko Uhoraho ari utubeshejeho ko dukwiye kumwiringira kandi tugahora twishimira ibyo dukorera aho kumwijujutira. Mu ivanjiri twumvise ivanjiri ikurikira iyo twumvise ku cyumweru cya 17 cyumweru gishize aho Yezu yakoze ikimenyetso cyo kugaburira abantu. Uyu munsi akaba abahaye ukuri kw'icyo kimenyetso ko gisobanuye ko ari we umara byuzuye inzara n'inyota ya muntu. Aya masomo aradufasha kumva ko kugira ngo inzara n'inyota bishire burundu agatima kareke kujya gahora karehareha twe guhora twifuza gusa ni ngombwa kurenga ibimenyetso tukagera ku kuri bidushushanyiriza kuko uko kuri niko kutugera ku nyota. Abayisiraheli mu isomo rya mbere twumvise Uhoraho ati ngiye kubagerageza ntyo ndebe koko niba bazakurikiza amategeko yanjye cyangwa batazayakurikiza. Iyo koko barenga ikimenyetso bakagera ku kuri gishushanya bari kuba basubijwe burundu bakabwirwa ko Uhoraho ari we ubatunze ko ari we utunga umuryango we nta guhora bahangayitse cyangwa bitotomba. Ariko siko byagenze
babaye babashimira mu iriro, kuko na nyuma yaho bakomeje kwijujuta bagasaba n'ibindi bimenyetso kugeza na n'ubu. Ariko iyo nzara ntago irashira, ndetse n'uko guhangayika na n'ubu ntikurashira. Yesu mu ivanjiri ati, ndababwira ukuri koko muranshakira ko mwariye mugahaga, ariko si cyo cy'ingenzi, kuko nejo nejo bundi muzajya muhora mushaka kurya, mukeneye n'ibindi bintu, mushaka n'ibindi kandi muhora muhangayitse. Ariko ikibagwa ku nyota rimwe na rizima ni ukumenya Yesu umugati Imana itanga uzanira isi ubugingo. Kandi muri ubwo bugingo Imana iduha harimo n'ibyo bindi byose dukenera byatuma duhora duhangayitse, duhorana n'agatima karehareha. Kugarukira ku bimenyetso gusa bituma duhorana inyota, ahubwo ikaniyongera, bikaba nka ka gatoki kakombye gahora gahesa. Ariko urenga ibimenyetso akagera ku kuri bishushanya, niwe Yesu avuga ko atongera gusonza bibaho, ntiyongere no kugira inyota bibaho. Ibimenyetso Imana idukorera ni byinshi, ariko iyo tugarukiye ku bimenyetso gusa ntitugereye ku rukundo rwayo, inzara iriyongera. Uwiga agasaba kurangiza amashuri yayarangiza, imitima noneho ikaba ibiri yo gusaba no gushakashaka akazi, yakabona imitima noneho ikaba ine abona umushahara, ibyo akeneye byose bitavamo. Gutyo gutyo ibibazo bikagenda byikuba aho kugira ngo bigabanuke. Ni kwa kuguma ku bimenyetso gusa. Ariko ufashe ikimenyetso kimwe Imana igukoreye, ubundi ukizera ububasha n'urukundo rwayo, ubundi ugakora icyo ugomba gukora, bya bibazo byose birashira, kuko igukunda ihora iri maso kandi ifite n'ububasha bwo kugukorera ibyo ngibyo. Nigeze kuvuga ko amasakramentu ari ibimenyetso Kristo akoresha kugira ngo adutagatifurize muri kiliziya ye. Usanga kuri ubu tugarukira kenshi ku bimenyetso, tukirengagiza ubukungu bw'ukuri kuri hirya y'ibyo bimenyetso. Usanga abantu bitabira cyane guhesha abana amasakramentu, gushyingirwa, abantu rwose ubona babyitabira kandi babishishikariye. Ugasanga imyiteguro ni myinshi ihambaye, ndetse no kuri bamwe ugasanga isumba n'ubushobozi bwabo. Ariko uko gushishikarira ibyo bigaragara ntibijyana no kumenya ukuri kuri inyuma y'ibyo bishushanya, kuko bigaragarira mu mbuto zera kuri abo bahesha amasakramentu cyangwa abayahabwa. Kandi nyamara uko kuri niko gisubizo cy'inzara n'inyota no guhangayika duhorana. Ugasanga tubuze umuti w'ibibazo byinshi, kandi Imana idukunda yarawuduhaye mu masakramentu, tukaba tugendana ariko tutabizi ngo tuwunywe, twoye kuzongera gusonza no kugira inyota bibaho. Paulo Mutagatifu mu ibaruwa yandikiye Abanyefeso twumvise mu isomo rya kabiri aradukebura ati, bavandimwe, dore rero icyo mbabwira kandi mbashishikariza muri Nyagasani, ntimuzongere kugenza nk'abatazi Imana bikurikirira ubupfu bwabo. Mu ndirimbo ya Ratasiyoni, Mutagatifu Tomasi wa Kwino niutubwira ati, hirya y'ibigaragara shaka ukuri bishushanya, urahasanga inyamibwa. Dusaba Imana rero kumva no kwakira Yesu umugati utanga ubugingo, atumare burundu inzara n'inyota duhorana. Mugire icyumweru cyiza, Imana ibahe umugisha. Mwari kumwe na Padiri Janvier Nahubutaha.